Mana, turagushimye, turagushimye kuko uri Imana igira neza. Mana, turagushimye ko waturinze. Mana, tugushimiye ko warinze abantu bose. Mana, ugaragare mu iteraniro rigiye kuba mu kanya, wigaragaza, imbaraga zawe ziboneke. Mana, uyu munsi ubushake bwawe tububone, kandi abantu benshi bakire, abantu benshi babohoke, mu izina rya Yesu, amen. Beterezi. Karame Viviya. Muraho? Uraho neza. Ninda nyabusa tujyana. Bangukaye, dore twakerewe, amasaha yageze. Yewe, ndakabarwa gasigaye ari na gake. Uraho neza? Uraho. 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 Ese ashimwe. Ese nanjye. Ako siko nari mbukumbuye kanyagwa we. Ko twaburanye. Komera, komera. Ese ashimwe cyane. Umva, twakerewe, umva ko twihute, tunyaruke, tunyaruke, tunyaruke. Njye uzamba wari uzi unsure tuganire. Uzaze. Uzi ibibazo mfite? Ha, biteye ubwoba. Buriya rero nkubwire. Buriya uzi wa mudiyakoni dusengana? Kagira inkuru. Nzaba nkubwira ibye wa muntu. Umva, ndakubwira ngo uzansure, uze nkubwire, umva ni birebire. Uzi ko wari umaze iminsi utambara. Kubona twenda kuhagera, urumva, ubundi mbaguciriye ku mayange nkakubwiramo duke wa mugore we. Umva, ni agahomamunwa. None se ko mbona amakuru wayampaye, ariko nkawe nk'ubwo ngubwo uba uri mu biki? Nta nubwo urahagera, nta nubwo ujya umpamagara. Umva nkubwire, wowe reka uzansure, urumva, ubundi urebe. Amakuru arahari. Ah, ah, umva, ya yandi atariho ivumbi. Ariko uriya mupasiteri nawe. Wese aroroshye N'abadiyakoni be. Yego. Reka twegere gusenga. Nzaba numva. Iki gihe ntawamenya. Mana, turagushimye, turagushimye kuko uri Imana ifite imbaraga. Mana, ufite icyubahiro. Bingiza Umwuka Wera kugira ngo Umwuka Wera wamanuke agaragare. Mana, ubutware bwawe bugaragare muri iri teraniro, Mana, rigiye kuba ahangaha. Ndakwinginze Mana, kugira ngo ubushake bwawe bugaragariremo, wiyerekane, abantu bakire, abantu babohoke, kandi abantu bongere kwambara imbaraga z'umwuka. Mana, twingiye ko ugiye kubikora kandi ukuri bwigaragaze, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Aho torero ry'Imana, dushimishijwe cyane n'Imana, yuko Imana ifite imbaraga, kandi Imana ifite ubutware, kandi Imana ifite icyubahiro. Uyu munsi rino teraniro numvaga ndikumbuye cyane kuza kuribona. Numvaga rwose abantu bari bubohoke, ndi kumva imbaraga z'Imana ziri muri iri teraniro. Ra ba ra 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 da da. Mana, n'Imana ifite ubutware, ni ukuri. Ndumva abantu babohoka, ndumva imbaraga z'Imana zimanuka kuri buri muntu wese. Ndi kumva abantu bagiye kubohoka. Hari amasezerano ndi kumva Imana igiye kuzana muri iri teraniro. Abantu bagiye gukira, abandi bagiye kubohoka. Ndimo ndeba nkabona wowe, ndi kubona Imana iri kwemera kuguha umukobwa. Hari umukobwa ugiye kubona, kandi uwo mukobwa arangije amashuri, arangije kaminuza, kandi uwo mukobwa yigaga hanze. Uwo mukobwa afite n'imodoka. Amen, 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 amen. Mu Imana icyubahiro. Imana, ndi kubona Imana ijya kubohora, ndi kubona Imana ibohora cyane, ndi kubona Imana ibohora, ndi kubona Imana ikiza cyane. Nawe hari icyo Imana ibwiye. Imana irambwiye ngo hari umupfakazi, ariko Imana iguhaye amafaranga menshi, kandi kwemeye no kuguha n'umugabo. Igiye kuguha amafaranga menshi, ay'abandi babuze wowe ugiye kuyaguha. Yiha icyubahiro cyane. Imana irari kubohora, kandi mwese igiye kubagirira neza muri aka kanya. Mwese mwakira imbaraga, kuko mugiye kubona ibyiza, mugiye gukira, bamwe mugiye kujya hanze, abandi amashuri mugiye kuyiga, mbese abandi abana banyu bagiye gukira, mugiye kubaho neza kandi muzagubwa neza. Mureke ndacyumva imbaraga z'Imana zimanuka cyane. Ra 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 tuti ti pasi fa ta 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 ti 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 pa ta pa. Ndacyumva imbaraga z'Imana, ndacyumva kandi Imana iza gutanga amasezerano. Abantu benshi bagiye gukira, abantu benshi bagiye kubohoka. Ndimo ndabona Imana iguha amasezerano meza cyane. Imana igiye kukugeza kure, Imana igiye kukugeza kure rwose. Imana iguhaye inka nyinshi. Waba umukene, waba umutindi, iguhaye inka, kandi noneho iguhaye no gukira cyane, iguhaye amafaranga, iguhaye no kujya hanze, iguhaye kujya hanze muri Amerika. Ugiye kugenda mu ndege. Muhe icyubahiro, muhe icyubahiro, kuko Imana imuhaye kugenda mu ndege. Imana iracyavuga ngo iracyakwambika imbaraga nyinshi cyane. Ugiye gukira cyane rwose. Mwese mu muranga, mwese mugiye gukira. Mugiye gukira, mugiye kubaho neza, nta mibereho mibi mushobora kuzagira, kandi mugiye kubaho munezerewe cyane. Ni Imana yavuganaga namwe. Haleluya, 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 haleluya. Shimye Imana cyane kuko Imana ivuganye natwe, kandi kuko Imana iduhaye amasezerano. Haleluya, haleluya. Mwumve ko rero amasezerano yanyu yose agiye gusohora, kandi ko Imana izabitwara. Mubitegereze mwihanganye, mwizeye kuko byose bigiye gusohora. Imbaraga n'amavuta. Urumva rero, shimye Imana, twasenga hanyuma tugatandukana, tukava ahangaha mu butayu twaje gusengera amasezerano. Mana igira neza, ndagushimye kuko wabanye natwe, kandi kuko waduhaye amasezerano. Mana, waduhaye amasezerano menshi menshi, kandi ubwawe bwabakize, kandi bwanezerewe cyane. Mana, gendana nabo rero, kandi bakomeze, kandi uzakomeze kubarinda mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Umukozi w'Imana rwose. Haleluya, amina. Oh, haleluya. Izabisohoza. Ishimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ivuze irasohoza. Tuzagaruka hano tuje gushima, tuzagaruka hano tuje gushima, tuzagaruka tuje gushima twese. Amen, amen. Kwishimira hano hantu rwose. Pastor, Imana iguhe Kuba muri Yesu ni byiza, kuba muri Yesu ni byiza. Tuzaza hano bidatinze, tuzaza gushima. Tuzagaruka tuje. Ku musaraba, ku musaraba, Yesu yarangije byose. Ku musaraba, ku musaraba, ku musaraba, Yesu yarangije byose. Ku musaraba, ku musaraba we. Haleluya, ku musaraba we, ku musaraba, Yesu yarangije byose. Yedu umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Chéri wanjye, chéri, sweetie wanjye. Akomejwe n'amaraso. Ninde ukomanga? Ninde ukomanga? Se niwe mugabo mwiza? Tuvuye mu murimo w'Imana. Aho neza. Yesu ashimwe cyane. Himbazwe. Wiriwe amahoro se? Twiriwe amahoro. Aho ni karibu. Tuba Agatebe twavuye imbere mushyike. y'Imana, Imana y'abanye natwe. Disi uba wananiwe. Reka mpagurize nyabaze inkweto nazo. Kugira ngo soguru ntaba yanarushye. Yewe, wananiwe. Gusenga, aho ubona aba yagiye hose. Reka mpambure. Nze gukora. Ntako Imana iba itageze rwose, iba yabanye natwe. Erega Imana ni iyacu. Imana ariko iradukunda. Iradukunda. Imana iradukunda, yagiye itugirira neza. Humura. Buriya ngira abakirisitu banyumva, agira rwose nka iyo maze, iyo ngeze imbere yabo rwose, Imana ivugira muri jyewe, nkabahanurira. Hanagure kano kavumbi kave. Ibitangaza rwose, Imana ikihutira gukorana nabo, Imana ikabasezeranya, ikabaha amasezerano menshi. Mbese Imana uyu munsi iba yabaye natwe. None se mugabo mwiza? Karabe. Mwiriwe amahoro? Twiriwe amahoro rwose. Byagenze neza? Byagenze neza. Amateraniro yabaye Yagenze meza. neza, Imana yabanye natwe. Inyota ntikwishe? Inyota iranyishe cyane. Nkabazanira amazi nibura ubanza usome. Rwose ni byiza. Ubanza usomeho. Yewe, nanjye mba nagukumbuye nkanakubura. Ariko kuko nzi umurimo uba urimo. Oya, ni byiza rwose. Ukuri ntago ntabwo Ariko nakwirirwa buriya umurimo dukora, mbitindaho. umurimo dukora usaba imbaraga cyane, usaba ingufu, guhanura, Bisaba kwitanga. kuririmba, kugira gute. Mbese Imana iba yakoze ibitangaza cyane, twakoresheje imbaraga nyinshi cyane. Ubanza usomeho. Urakoze rwose, urankunda cyane rwose. Oya, nubuse nikundiye umugabo, ugira ngo nakundane. Byunzwe byakwishima. Chéri wanjye, ndagukunda ni ukuri, kandi nzahora ngukunda ni ukuri. Imana yakumpaye rwose dukwiranye, yarabirebye. Buriya nari naragusengeye, Oya, uzi mfata kwitegereza. amasengesho y'umunsi umwe, mfata ukwezi, senga iminsi 40, senga mbaza Imana: Mana, wazampaye umugore mwiza unkunda, uzajya unyubaha, Buriya nanjye uzajya ungaburira. narashubijwe. Ni ukuri, banza winywera amazi. Kabanze mwe rwose. Wari unaniwe ni ukuri. Wari unaniwe pe. Nibura biratuma uruhuka. Aya mazi rwose ndumva aryoshye cyane, sinzi ikintu washyizemo, wagira ngo harimo isukari. Erega umugore ugukunda ntiyaguha Birashoboka ko ikintu ni ukubera wowe. kibishye. Erega nicyo nakubwiraga. Mugabo Icyo umugore mwiza se. cyose aguhaye mukundanye ntabwo byatuma kimera nabi. Ndagukunda, ntabwo ntaguha ibintu bibi rwose. Oya, bigaragara ko ari Imana rwose Karuhuka. yabikoze ibishaka. Chéri wanjye, urakoze rwose. Ushize inyota se? Ushize Mugabo inyota. mwiza? Imana iguhe umugisha cyane, bigaragaza ko tuzarambana, kandi n'abana rwose tuzabyarana nabo ni ab'Imana, kuko urugo rwacu rwubakiye ku Mana. Imana ariyo yavuganye Nta natwe. satani ngira, Nta nta satani nyabingi, rwose. humura rwose. Mugabo mwiza se, nakwima iki? Wihumurire, ndahaje rwose nkwiteho. Imana rwose ni nziza, ariko Mana yanjye, nukuru ni njye washatse kweri. Abandi bashaka abagore bakirirwa barwana, abandi batukana, gaha imigeri, gaha ibipfunsi, ariko njye Imana ngirereza umugore mwiza unkunda, umugore umpakeya, umugore ngera mu rugo akamenya, akampa icyo kurya, akampa icyo kunywa, akanyakira neza, akamfata neza, inkweto akazihanagura, akanterera ipasi, akanyitaho. Imana yarakoze cyane rwose. Chéri, Ndishimye. urimo kwivugira. Ndimo ndivugisha cyane, shima Imana kuko Imana yampaye umugore mwiza. Reka nicare no Ni hafi hafi yawe. yanjye, kandi twegerane rwose. Reka buri Imana yatugiriye neza cyane, nta mpamvu rwose zo kudashima Imana, ko Imana yagiye itucisha Ese henshi. wacitse ururondogoro Cyane. kuko umugore ugukunda. Ubu si icyo umuntu Reka nawe ni uko unkunda. Icyo umuntu atavuga ni iki ukurikije ibitangaza Imana yakoze? Nawe urankunda. Oya, ndagukunda cyane rwose. Rero kubera ko unkunda, nanjye nta cyatuma nagukunda. Oya, nibyo rwose. Dutuze. Nibyo Ukore umurimo rwose. w'Imana utuje, humura. Nanjye ngiye Aho utari nanjye kuwukora, nzajya ngiye mbakubwira. kuwukora, ahubwo noneho ngiye kurushaho gushima Imana no kuba imbere y'Imana no kuba imbere y'itorero ryayo yampaye, kuko Imana yampaye umugore mwiza, ntacyo ntazakora na kimwe. Ukuri Imana ndabikunda, nishimwe cyane. nishimwe. Ni ukuri Imana Nanjye mba ndayishimye, numva nishimye. yagize neza. Wabyerewe nzakunywa. Pasiteri harya ngo yarahanuye, izabisohoze, nitabisohoze izabireke. Kanenywere. Kanyandekwe, mushuti wanjye. Karame, karame. Uraho, uraho. Muraho neza. Amakuru? Sawa sawa. Umeze ute? Ndaho, ndashima Imana. Ndabona uri kunywa ka mu gitondo. Nari ndimo nsomaho. Zana, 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 twinywere, n'ubundi zari zitararyoha zitaratubona. Mbe nyirariko, nyirarikobwa. Reka mbe nicaye, mbe ngusimbuye. Nyirarikobwa. Nanjye ndyoherwa na ka mu gitondo, niko kaba karyoshye aka kabyeri ka mu gitondo. Naho ubundi se reka reka. Umeze ute se n'iyi minsi? Nari ndaho, ndashima Imana. Wowe uracyabona yo kurigura? Reka reka, umuntu arapfundikanya. Ubu uyu muryango ndawukodesha, nkabona yo kunywera, ndagira nte? Ntabwo nabura yo Enda kunywera. Twinywere n'ubundi bya bindi batubwiraga byose se. Ariko ubu nayivaho ngo ndayingwa mu gakiza? Reka. Oya, ibihe ni ibingibi, ibihe ni ibingibi, cya gihe twari twarayobye rwose. Oya, nzayiminina sha ibi bihe. Ba bantu baduhanurira batubeshya, turategereza turabura. Uyu mwana nawe natumye intebe, nuko nyine ndi iwanjye nta katwikomereze, dusome aka gacupa. Atubeshya. Akira isoni. Avuga ngo tuzajya mu mahanga, akatubeshya. Avuga ngo tubonye imodoka, akatubeshya. None se kama umukobwa yambwiye ngo wize hanze nzarongora, simfiriye iwacu? Ni Umugore ari ubutekamutwe, biriya ni ubutekamutwe. Twinywere kuko Nzakora. yaratubeshya ibintu byinshi, ndabyibuka byose ibyo batubwiraga. Bakatubwira ngo imodoka turayibonye, situyibonye. Bakavuga ngo inzu turayibonye, ntituyibone. Bakavuga ngo tugiye mu mahanga, ntitujyeyo. Oya, bariya ni abatekamutwe. Hano muraho bakirisitu? Uraho, uraho. Muraho Yesu neza, ashimwe. Pastor. Ese ibintu murimo noneho ni ibiki? Ah, twari turimo dusoma. Rero se muyobewe ko ibi ngibi Imana itajya ibyemera? Oye, Ijambo ry'Imana riravuga ngo vino n'umukobanyi Hari aho kandi inzoga byanditse. zirakubaganisha, kandi aberwa nazo ntabwo bagira ubwenge, none zirabashutse. Ntabwo wibuka se? Ko abakirisitu koko imbere n'amasezerano Ntabwo Imana wibuka se yabahaye utubeshya. cy'ukuntu Imana. Njye mbabeshya, None se navuganye n'Imana. Imodoka se hari n'igare Mwari ndabona. mukwiye gutegereza kuko Imana yari igiye kubisohoza. Ariko pasiteri, reka nkubaze. Aho Ngaho mbaza, gakira nawe oya, uryohe. oya, kwakira na Yesu. Akira Mu iryohe. izina Gusa rya urabona Yesu. twebwe turimo Izina rya Yesu ntabwo Igihe wampanuririye ngo umukobwa azaza Akira. yaraje. Aya, mu izina rya Yesu ntabwo nanywa inzoga. Wakwinywereye Ntabwo n'ubundi. bishoboka kuko Mwere tumwihore, tumwihore. Wakwinywereye None yatubeshye n'ubundi mbere ko tutarajijuka. Umva rero bavandimwe, uzazinywa zashize. Mugomba kwemerera Imana ikabayobora mukareka izi nzoga. Oya, pastor, Izi inywere nzoga zizabica, inywere zizabatwara. n'ukuri. Inshuro se watubwiye Nta ntabwo mahoro ubizi. zizaha. N'ubundi Inywere. nta Kuko ngorane. ibaza aho mwari mugeze Inywere. Niyo Oya, mpamvu none se icyiza cyazo ni niyo ikihe mpamvu none? agera mu rugo ugasanga yabaye Oya, icyiza, oya. Mbese ntiwabonye Icyiza ko cyazo asigaye icyiza agera cyazo mu rugo ni ikihe mwambaro? umugore akamutegeka Aho ibyo nimumbwire. yishakiye. Ugera mu rugo umugore akagutegeka, Ako ukagera mu gakiza. rugo Ako ugasanga uri gakiza. inganzwa. Inywere urebe ko utagera mu Agakiza rugo igihe wakaba- ugasanga ari bwo umeze neza. Tunayihekenya. Uzi ukuntu iryoshye? Urayumva? Bari baratubeshye. Oya, biriya twirirwamo baduhanurira ubuhanuzi budasohora, wabonye umumaro ari uwuhe? Eh? Ni uwuhe? Aya, nzayinywa. Abatekamutwe. Nzayinywa. Twinywere, bariya ni Babyeyi, abatekamutwe. nzakunywa. Badutsetseho umutwe tutarajijuka. Ariko wava kuri iri cupa ukajya hehe? Ngo tunywe icyayi, ngo tunywe ngo fanta, ngo tunywe imitobe. Pasite, Kandi wakwisomera. uburyohe tutazi aho buri. Pasite, mfasha basi nkuzanire agatebe tuganire, we kugumya guhagarara. Reka mbe ngufashije rwose, reka mbe ngufashije Kugira cyane ngo rwose. Kazane ndebe. Ndibona akitegereza Ibyiza gusa. by'iryo cupa ntabyo uzi. Ibyiza by'iryo cupa wazabimenya, reka Oya, tubikubwire, reka zane wamenya agatebe ibyiza ngo byabyo. uyinsobanure neza mbimenye gusa. None Gusa se ariko n'utwo nanjye yaje twagendanaga amasomo bitabo nanjye nk'ibyo yatangiye byabo. kugenda nyinjira rwose. Akiri, Reka nicare. icara. N'ibitabo reka Icara mbishyire twinywere. hariya, reka mbijugunye rwose. Icara twinywere. Ariko Ariko wa mugani, Somaho wowe. Oya, soma wumve. Kuko Soma. natwe twari nkawe, urabizi. Aka kantu ni keza nanjye. Oya, soma wumve. Niyo mpamvu utaha mu rugo, wagera mu rugo umugore akagusuzugura. Wanyweye kuraka. Ariko uzi ko iyo utanywa aka kantu nta Agusuzuguye. jambo. Nta bukire, nta bintu nari nunguka cyane, ubwo nagiye nsenga ngira gute. Oya. Usomaho, wagera mu rugo ngira gute, yakuzanaho nabwira amagambo. iby'Imana. Kubita urushyi. Umva nkubwire. Ariko urumva Ariko utarasoma Umva, kwa umva pasiteri, umva. aragusuzugura. Umva nkubwire, umva Ugerayo nkubwire. ikintu akwatse cyose ugahita ukora mu mufuka ukamuhereza, ariko Oya, akagaka mu bigaragara kano kantu katuma umuntu agira ijambo cyane. Aka Aha rwose karakuyobora. njye mungiriye inama nziza Oya, rwose. inywere. Inama Ubu se- mungiriye Wowe Twe ko soma tuzinywa wumve, ntitwe wowe soma twabaye hagati ya wumve. Mungiriye inama nziza. Oya, soma wumve, Wowe uratabona soma avuga wumve, ijambo. wowe soma wumve. Na kiriya kigore cyawe ugenda utera Oya, umugeri, byo nta ngiye mategeko kujya mu kongera kanwa kukuzanira. Kandi nugera mu rugo Rimwe na rimwe ntiyananyumvaga. Aha. Bigeze Niyo mpamvu. Kandi Niyo reka mpamvu. nkanabona Niyo mwebwe mpamvu. narebye mbona muri kugenda muhinduka. Ntiwumva aratakama impamvu atamwumvaga neza ni ukubera yuko bari muzamutubona mu makote gusa. Somaho, nugera mu rugo, nunagera mu rugo ntagira Nutaba icyo uravuga ijambo ubone ko Ngiye kujyayo rwose. twumvikanye. Nugera ntagira ikintu akubwira, uhite ukubita urushyi, nibwo ahita Soma. umenya ko uri Aya nibyo rwose. Oya, soma inywere. Oya, soma inywere. Erega nywa, nta kibazo. Iyi mpumuro rwose ni nziza, gafite impumuro nziza, nta Wakwereka se wagasomye? Wagasomye Wagasomye. tugira gute? Oya. Wowe soma, wowe soma urebe. Iby'isi twarabiretse. Wowe soma. Tuzanywa. Akangaka rwose. Tuzanywa. Unagera mu rugo N'ubundi ko Akangaka ntacyo rwose. tuzagira Ukubita kubera ko urushyi nibwo tutanyweye. ajijuka. Inywere. Ako ni akantu Ntureba. k'abagabo. Uri Rwose ijambo ndumva ryinshi. ahubwo Kora aho, ndumva gatangiye kora aho kugeraho ngaho neza. hose. Wa mugore. Oya, reka gereranye wa mugani wa Twunge ubumwe. Reka Twunge gende ubumwe, gende nanjye twunge ngire ijambo, Twunge nta ubumwe. mpamvu. Umva, kuva ubu wa mugore wawe Mumbereye inshuti nziza. ugenda Reka mbasezere ahubwo. atinda Reka mbasezere gukinga mpite ngenda ahubwo. ukubita. Umuntu akimbuza imigeri. Iki ni imigeri. Ukimbuza imigeri. Gutukana Ni iki? nyinshi cyane ku buryo abantu bahita babimenye. Oya, ni Mbese urabona wowe wagize ijambo ukubita. ukabura icyo ukora. Ahita Oya, reka akubaha, mpite ahita ngenda. akubaha Reka rwose. n'ibi nabyo mbijyane bibike, babibike. Ah, sawa, uzatubwira rero ejo uzaze, tuzaba turaha, tuzongera Oya, turimo murakoze rwose. twinywera agacupa. Muri abavandimwe beza Ukora ibyo cyane ngibyo. rwose. Ndabikora ubu ndahita mbikora. Umuntu akinguza Oya, umugeri. ka Primus keza rwose, ka Primus ni keza Oya, cyane. nako nako. Keza nako. Inzoga ni iyi, ni iyi. Ibi uhita ubirambika, Ahita ibi ubirambika mbirambika hasi, Iyi ni ukinguza iy'abana. umugeri. Twinywere rwose kuko Kamani tumwemeye se. Ni ukuri, ibintu ni ukuri. Nagenda tubeshya ngo imodoka turayibonye. Igihe se urabona watanyweye, urabona watanyweye. Ubuse iyo modoka twari kuba tugenda tugatega amagare. Imodoka igihe nabereyeho nta n'igare, nzanywa inzoga. Ngo tugiye mu mahanga, twigeze tunarenga ku Gisenyi. Nzayinywa mpaka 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 nkugura ya. Asa uyu mugore ubu ngubu araharira kubyo bahakinze ankomange rwose. Viviani, Viviani wa kagore we, Viviani ko katanyumva hanakomangiye mvuga wagira ngo koko nta jambo kuko tuba dufite, kuko baba babimbwiye aho mvuye babimbwiraga bambwira ko nta jambo tugize, koko nta jambo ko mfite maze kubibona koko. Pastor nanjye hari ako nabonye, hari aho mvanye imbaraga. Kingura. Viviani, Viviani nta bya sheri. Oya sheri shirana n'agahararo ntacyo numva. Oya nari narayobye cyane, nta na kimwe ndimo numva ngewe. Oya oya reka ninjire, nta bya karibu ntabyo ndimo ndumva. Reka ngewe nageze mu bandi bagabo baranganiriza bambwira byinshi, noneho bambwira aho ahari umuti hari insinzi wa mugani koko. Mva wa mugore we rero, je mvuye mu bandi bagabo babandi bose twako babaga mu idini basengaga, ariko banyigishije ubundi bwenge. Ubu nasomyeho, namenye ibyiza aho biri, namenye amakuru no ku nzoga nasomyeho. Nasomyeho ubu namaze kumenya amakuru yuko wantegekaga reka nkabona dutunguka, ariko nabagezeho mbona babakize, ahubwo ni ibitabo reka nabyo mbishyize hariya bijye hariya. Oya ntacyo ndimo ndumva na gitoya. Nari narabuze ijambo, ariko ngubu ijambo ubu ndarifite, naribonye aho navuye naboneye ijambo. Ubu koko ijambo rihawe n'inzoga. Cyane kubera yuko narebye nsanga abandi bafite aho bageze, barakize, bambaye neza, bameze neza, bagowe neza. Ntawe ngiye ngo ndi muri biriya ko nagakiza ngo turabanye ngo bigeze gute. Oya ntacyo numva na kimwe, ntacyo numva. Ubu ninde koko ngo umugabo wanjye ngibiki? Oya ubu noneho rero ko nari mfite umugabo, ahubwo nawe ubwawe ndashaka ko mbikwigisha nawe bikakujyamo, ukajyamo nawe ukajya ukareba ikiza nabonyemo hariya. Mana yanjye, kuko hari icyo wavuganye nanjye n'iki gitumye uyu mugabo? Byahehe ntacyo wavuganye n'iki? N'Imana. Imana ya hehe? Imana se yaruta ririya cupa nabonye, yaruta abavandimwe nka bariya, yaruta bariya abantu bagenzi banjye, inshuti nziza nabonye nazibonye zindutira biriya bya bindi byose. Naho biriya ni ukubeshya, uko mwabyumvaga ni ukubeshya. Ntabwo uvuga ngo wagiye gusenga ngo wiyirije ubusa, ngo wagize gute, ntacyo numva na kimwe. Gusa uze kubitekereza wumve neza. Natekereza na rimwe ntacyo natekereza, ahubwo nawe kuva kuri iyi saha ndashaka ko nawe uhinduka ukaza ukaba uwanjye, ko ntabwo nzagukundira kuza mu rugo wombwira ngo uracyemera iyo Mana ye ngo umwami wawe. Jewe nabonye yanjye ahiri, ko nabonye aho ibyiza biri. Urabyumva niko bigomba kugenda. Kuko ni iki kimpinduriye umugabo gutya? Kuko umugabo wanjye yankundaga ubu kuko yahinduwe n'icyo aka kanya. Urarira se urarira iki? Urarira se akabyeri, urarira pirimusi se iboneke, urarira se kanyaga iboneke. Ahubwo wowe genda untumirize nanjye akabyeri kaze, kuko nakubwiye ko nawe ugomba kuza tukajya tugasangira, kuko nabonye inshuti nziza. Kuko ntacyo waburiramo, ntabyo wabutakamo, ntabyo wabuvugamo.